Reka nshimiye abadukurikira umunsi ku munsi muri abantu beza cyane bari abantu b'agaciro wowe wakoze subscribe ni byiza cyane warakoze ariko nawe utarayikora yikore kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bya buri munsi Chris Screen zacu tugiye kuganira kandi nanone na barafinda sechiko Fred ngira ngo muramubona kuri nete kuri filme zimeze neza cyane kuri nete kuri filme zimeze neza cyane uno munsi tugiye kongera kuganira nanone barafinda ameze neza cyane ngira ngo ndamubona muramubona ku ishati nziza aba yatebeje banaro nkiza abajene aba yambaye nk'umujene cyane barafite ubwo hikazi tugaryakiriye birumvikanye ameze neza urebe inyuma imbere Yesu Kristo ni uhagenzura na Buddha na Nabi Muhammad na ba marayika Imana igateraho kasha ngongera uramuke bwongere buke buke kenshi nzave ku isi ndi umusaza rukukuri nisaziye bya nyabyo neseze imihigo yo witeka ibwo urumva nuko imigabo n'imigambi yanjye n'isengesho bya buri munsi rituma ndamuka neza naho ngaho niho ruzingiye rero yego naho ruzingiye bavuka bakura mbategereza ariko kuri wowe ku giti cyawe umuntu mwiza numeza ati umuntu mwiza ni umuntu w'inyangamugayo uburi umukire ugomba kuba inyangamugayo yego uri umukire utari inyangamugayo ntacyo bimaze kubo uri umunyabwenge utari inyangamugayo ntacyo bimaze kuba warize ariko utari inyangamugayo uri inkundamugayo ntacyo bimaze kuba uri umujenerali utari inyangamugayo ntacyo biba bimaze kuba uri perezida wa repubulika utari inyangamugayo ntacyo biba bimaze kuri pasiteri utari inyangamugayo ntacyo biba bimaze kuba padiri utari inyangamugayo mubikira mansera kuba papa utari inyangamugayo ntacyo biba bimaze kuba inyangamugayo no kuvuga uburi ntumwa y'intungane y'Uwiteka kandi ubunyangamugayo ubukura ku Uwiteka ni kadiba yarakwihereye bityo rero hari abo Imana iha ubunyangamugayo baba kabusimbuza ubukundamugayo nka kuriya Imana ishobora kubaha amata barangiza bakayasimbuza itabi abantu bo kuri iyi si ni ukuvuga Imana yabahaye amahitamo bajye bihitiramo mu rutonde rw'ibintu byinshi yaremye byose mujye muhitamo na Satani nawe ahera ruhande azana urutonde nawe arushira ruhande aho aha nawe arababwira mujye muhitamo nje murabona ibyanjye birametameta birimo ewana naranabidekoye mbishyiramo n'akanoza suku akaryohereza amaso murebe namwe murebe ibyiza kabisa mwihitiremo imana kandi urayizi yo ntipirata ikora ugikora ibintu by'umwimerere none abaturage benshi bareba ibintu biyagayaga bimyasa myasa ibintu byamabengeza iby'amabara gutyo bagahitamo biriya bibengerana kandi bibengerana byose si zahabu kandi zahabu ni z'Uwiteka ubwo rero bagahita bahitamo ibibengerana zahabu z'Uwiteka bakaba barazisimbutse nuko barata ibyiza by'Uwiteka ubwo si Imana bazayirenganya Imana ni demokurate igira freedoms kandi icyo ufite nicyo utanga Imana rero nimba ari igira freedoms ni nyamfreedom niyo mpamvu itanga umudendezo buri wese n'uburenganzira bwa buri umwe bwubahirizwe ubwisanzure bwubahirizwe ubwigenge bwubahirizwe ubunyangamugayo ku isonga hanyuma umuntu yifatire icyemezo icyo cyemezo cyitwa decisive decision decisive decision rero ni cyemezo ntabanduka uzava nacyo hano ku isi ujyane nacyo mu ijuru kubahamya ba Yehova isi nubwo izatunganywa ikaba paradizo imyaka igihumbi nimara kuzura neza neza urabizi ko hari imyaka igihumbi si ntuyizi kubahamya ba Yehova izuzure nawe uri umuhamya mwiza wuzuze ubuziranenge hanyuma isi izatakwe neza izabe paradizo abantu bazibere muri paradizo neza tushingiye ku kwemera
ntabwo uzakuraho kwemera kw'abantu ngo nuko wavutse ejobundi cyangwa wavutse kera wasanze abantu bafite kwemera kwizera kwabo ngo ushake kuguhaguza ngo uguhaganyure ugukureho kwishami aho kwizera kwabo kwari gushamikiye kuwiteka ngo uguhaganyure ugukureho ibibaho ngo n'abayisilamu nuko nabo bajye bubahirizwa ibyabo n'ababudisti ubwo n'abandi bakristu bose abadiventisti n'abaprotestanti urabizi n'ababarokore bose ntubizi ko tugira amasezerano abiri yego turacyari ku by'Imana hari isezerano rya kera nirishye abisirayeli bagendera ku rya kera niyo myizerere shingiro yabo bariho n'aya magingo kubwande ku bwa Mose icya gitabo cy'igishandiko cy'Uwiteka yamuhaye icyo nicyo bagenderaho naho twe abasigaye bose tugendera ku bwa Yesu Kristo ku isezerano rishasha kandi isezerano rishasha Yesu yaje avuga ati byose birarangiye byose birarangiye ndabitangiye ibya kera bishamanene ibyo bigiye mu bitabo by'Uwiteka muri Arishevu hanyuma tukomezanye no kuza kwanjye bivuga nze ndu Kristo Kristo bivuga umukiza none Kristiyani nuwakijijwe yego Kristiyanite ni agakiza aha ubwo abantu rero bagomba kuba bari muri uwo mujyi ineza neza none turi mu isezerano rishasha rya Yesu Kristo aho yitanzeho igitambo ku buri umwe wese hanyuma ahasigaye tuzabimubaza ariko natwe twararanzwe n'ubunyangamugayo Yesu Kristo wamuveba ntabwo wamuveba aho ngaho rero abose batere comment bahashinga umuhanda kuki awe giti umuntu wakijijwe umukizwa abakwiye kugira imyitwarire imeze ite agomba kuba ari inyangamugayo tuvuze inyangamugayo bunyangamugayo ku isonga ataraza abandi ku misonga kandi atambara nabi yambara akikwiza adateza abandi irari atabateza ibibazo nuteza abantu ibibazo by'amarari n'ikindi cyorezo wavukije mu kiremwa muntu cy'Uwiteka ambara neza wikwize kandi ubere umubera rugo umubera rugo ntabwo ari umukoza soni w'urugo ahubwo ni umuntu uhesha urugo icyubahiro kuko mutambukanye ni umunyamabanga w'urugo umugabo akaba umukuru w'umuryango abana bakaba amaboko y'umuryango inshuti bakaba n'abaturanyi abo hafi n'abakure bakaba abaterankunga b'umuryango bityo rero abo bose rero basabwa kuba inyangamugayo ntibabe inkundamugayo bityo rero twese tugatahiriza ku mugozi umwe urushinge ruri hariya rurategereze rurimo intoboro buri muntu utaragiye agorofanya mugenzi we agenda anyura mu rushinge atungukira mu ijuru anyura amatungukira mu ijuru umwenge muto cyane w'urushinge ruriya rudoda nicyo niyo tiyo tuzanyuramo ni uwo muryango kandi uwubahiriza akabinyangamugayo bya bindi byose akagenda abireka byihorera byihorera agendera mu mujyi umwe murongo ugororotse uwo niwe muntu mwiza kuri iyi si ni nawe muhamya mwiza uhamya ibyiza by'Imana n'ubuntu bw'Imana n'ubunyangamugayo Imana yaturaze kuko niryo rage ryiza wemera ko ijuru ribaho birumvikana ijuru ribaho nk'abahamya abo bashaka kukubwira nibava hano ku isi abavuga ko bazajya mu ijuru ni myizerere yabo wabatera ibuye nimba waravutse ejo bundi navutse kuri 21 z'ukwa mbere igihumbi kimwe 1971 urashaje nta mukuru utagira mukuru we navutse nsanga hari abakristu bavuga ko bazajya mu ijuru abayehova bavuga kuba isi izatunganywa ikaba paradizo bakibera hano mu byiza byose ibyo byose naza nkabihinyuza nkabikuraho ubwo naba ngiye guhemukira abahamya ba Yehova yego none abakristu nanone ntiwakuraho kwizera kwabo yego ngo bazajya mu ijuru kandi abayisilamu bo
nabo se bavuze ko bazajya mu ijuru wabaveba oya kukibahuza n'abakatolika kibahuza n'abakristo icyo ni ikindi kibazo abantu myizerere ya bose tushenge ku isezerano rya kera no ku isezerano rishasha biterwa naho umuntu yizerera ashingiye aho niho shingiro ryo kwizera ry'abantu bo kuri iyi si ubwo se mwanga ya mwarimu mpuzamahanga ukuye ibyo bitabo nkabimanuka umugenda wabyo paje kuri paje mbumbura abakristo n'abatari abakristo bose ndumva gakiza karibu bagereho niki umva kizakujyana mu ijuru wibarafi birumvikana ya tike y'ubunyangamugayo nababwiye ngiye kuva kera mu bwana ndi nyangamugayo niyo mpamvu nge ntashobora kujya kugorofanya ikintu cy'umuntu cyangwa ngo mu tekinike ukundi ntibijya bibasinjya tekinika abantu inkuru ikintu cyanjye mba nzi neza ngo iki kintu ndi kurengera iki kubw'inyungu rusange yaba umunyacyaha ntazatumuriremo yaba nuzarengana nawe ntazarengane mfa kuba namenye amakuru kandi amakuru na n'ikintu cya mbere ni umutungo wa mbere Radio Rwanda niyo yabisobanuye icya mbere ni amakuru ariko abaruda mwarandiganije abaruda twarakuriganyije wari wabwiye ngo bandemere ngo munshakire ikibanza ariko nahebye ubwo byahereye oya ntabwo ikibanza uzakibura uzabona ibibanza byinshi ahubwo byubakwemo n'amazu tanga inomero yawe ku isi yose babyumva uraseka mu bikomeye tanga inomero yawe ku isi yose babyumva 0 7 8 9 2 12 12 isi yose ni ukuremera Baraka ni umuntu w'umusore kandi afite umugenyi amaze kumubona kandi bagomba kugira urugo rukomeye cyane ikibanza cyabonetse kubaka amezu y'agatangaza y'akatarabonekaho hanyuma bakagira urugo ruhire birumvikanisi mukora umuti ku isi yose ukaburandemeye ubutanzagaruka aramubwira ko nakibonye cyangwa ntakibonye abantu bari kubyumva ku isi yose mu majyaruguru majyepfo iburasirazuba n'iburengerazuba no murwa w'isi ariwo Afurika no mu murwa wa Afurika ari rwo Rwanda gukora umuti rero ahasigaye n'ahanyu Imana yarabahaye yarabagabiye ni ingabire bakuremo kimwe cya cumi nk'uko bagiha Vatican nawe bakiguhe ukora imirimo y'Uwiteka rero yego wawumva ku cyawe giti umuntu ukora ibibi kugera bibereye imbogamizi abaturanyi be cyangwa abantu benshi bumva yagenzwa ati umuntu ukora ibibi kugera bibangamiye sosiyete atuyemo yaba abaturanyi yaba abamukurikiye abamubona bawumva yakorerwa nk'iki ubuse ari nk'umwana wawe wabyaye ari ukorera abantu ibyo bintu wumva akwiriye iki koko icyo wumva ari cyo nyine mba nagushize mu rukweto rwawe ikibazo tugishyira mu rukweto rwawe nawe ubanze wumve ari uwawe wenda wese navuga ko wabikora we misembura yabigutera ntuyifite ariko none ubyaye umwana abana batanu hakavukamo umwe abikora neza neza binyuranye no kwizera kwawe no kwemera kwawe no kwemera kwa kiremwa muntu agenda bagorofanya babangamira wakora iki ni ukuvuga wowe ujya ku mavi ugasaba Imana icyo bita kenge impinduka igere kuri uwo mwana imugere ku mutima no ku bwenge no mu mitsi no mu misokoro no mu maraso ye ihindure utugira ngingo tumugize ubugira ngingo bumugize Imana ibuhindure ibugorore kuko nibwo bwarwaye n'imisemburo imwivurugutamo agakora akisanga yakoze biriya bintu nibyo bituma umuntu ahumbaguza kwakunda uhumbya kwakunda umuntu yicamura kwakunda umuntu akorora haba hari akantu kaba kabimuteye kwakunda umuntu yumva ibintu insaku zitandukanye hari ubugira ngingo buba bwabimuteye kugira ngo bigende gutya ikintu cyakwitura hasi akacyumva none nawe niko yumva ikintu kimubwira ajya kugorofanya kamera ya Baraka TV
ihitamube inkunda mugayo gutyo gorofanya ibintu by'abandi ntugira ukuri nwa inzoga wiyahuza ibyo byabwenge nta kibazo kandi yarize ku ishuri ko ari bibi ehe ugasanga umuntu afite PhD ni professor se afite masters ariko ari kunywa ibyo byabwenge ararara no kunzira yagumye ko nyambire ko nabireye bibwashize kuba abayobozi bacu mu depute umwe yagiye mu muhanda rwose urwagwa ruramuganza umurusha imbaraga ubwo se bawumva icyabuze muri we n'amashuri oya ibi bintu byose by'ibyaha bikorwa ku isi n'amashuri yabuze kugira ngo se isi itungane ese barafi n'ubunyanga mugayo bwabuze rero barafi ubwenge budafite discipline hari cyo bumarira umuntu kandi ari irya zingiro ry'ubunyanga mugayo ntacyo bumaze kuko ubwenge butangwa n'Imana ahubwo ubumenyi nibwo umuntu yihahira kuri yisi abasaza n'abakecuru bakagenda bamukusanyiriza ingengabitekerezo iyo tuvuze ingengabitekerezo habamo iri positive n'iri negative we noneho nk'umuntu agomba kwihitiramo gufata iri positive cyangwa gufata iri negative ubwo rero uwo muntu kuri yisi ari ikibazo cyawe ngo nguke umuntu udafite ubwenge ufite ubwenge ariko nta discipline ubwo urumva ashaka kugira ubwo bwenge Imana yamuhaye abasaza n'abakecuru bakamuha ubumenyi nibimukikize bikamwongerera ubundi noneho ibyahura nabyo bikamwongerera ibi ibyabona bikamwongerera ubundi bunararibone ibyo yumva n'ibyo akora byose nibimwongerera ku murimo wagomba kuba we ariko noneho ugasanga ikibazo cyawe nanone nguki kugira bacyumve neza no mu Burusiya ubwenge na discipline ugasanga ubwo bwenge bwose arabufite n'ubumenyi arabufite ariko ikinyabupfura ndanga abantu ari munsi ya zero muri mwe mu cyobo njyakuzimu muri negative bwumva ababyeyi batararumbise cyane sibye n'ababyeyi n'abaturanyi baba bararumbise n'igihugu n'ibihugu n'isi yose inshuti zo hafi n'izakure n'abanzi be baba bararumbije kuko yari kugira uruhare rwo kubahindura akaba batura akabakura mu bintu by'urwango inzika n'inzigo n'inzanga n'akabagira abantu beza none urumva yahise yiyica amaze kwiyangiza arushaho kubasumu kwangiza abantu icyo gihe ntabwo wamuta niyo mana gukubita ikizamini nkubaza ari nk'umwana wawe wamuzugunya mu musarani ukabyaye kwanza ukamenya kakiraga inzu ukamenya ko ari ko kazakura kakamera wagata oya ahubwo watangira gufata imbinu factors zakuba ka factories uwo mwana ukamutsindagira mu mirimo ukamuhata imirimo akahugira mu kazi gatanga umusaruro akwabura umwanya wo kujya kuzerera mu bana tabagorofani umuhati imirimo nicyo kintu ujya witondera ku bantu ikintu nitondera ku bantu ni ukugenda ndeba umuntu w'inyangamugayo nkagenda menya ngo ubunyangamugayo bwe bushobora gutuma azakura adakize ubunyangamugayo butuma umuntu adakira kuri iyi si abantu bakira kuri iyi si ni babihemu mpemuke ndamuke izo nkunda mugayo nizo zikunda gutunga ibya mirenge kuri iyi si ubwo ikintu nitondera cyane rero ni umuntu w'inyangamugayo iyo tumubonye tumukorera ubuvugizi nk'uku kwa baraka bakora ibishoboka byose abone ikibanza kuko ntafite gahunda n'imigabo n'imigambi yo kuriganya abantu ngo akunde yigwize ibya rubanda akigure mu mahugu ngo yubakemo n'inzu y'amahugu n'intebe z'amahugu n'amasahani n'ibyombo n'ibyo kurya by'amahugu tutagiye kurushya abantu wabari wowe ukinyihera kuko njye nkigwaye narabikubwiye
mba narahise nkwandikira urwandika ko kandi kuko ndi umunyapolitiki ntararahira nyiguhaye nticyagira gaciro bagitesha gaciro ahubwo isi yose ibibyumva ikora umuti kuko nge ndavuze rega nabivuze nabwo bamukeba nabo bakora umuti nta mupaka urimo nuri ku isi wese akora umuti uri imbere mu gihugu uri mu karere k'ibiyaga bigari uri muri Afrika nuri ku isi Baraka TV amaze gukura n'umusore muzamubona minsi y'imbere turamutegura n'isi iramutegura Imana irimo kumusiga nge umubona hano kuri kamera ndi kumubona meta n'umuntu w'inyangamugayo ryahamye arwanya inkunda mugayo ariko ntakoresha inkoni n'imbunda akoresha ingengabitekerezo twavuze iri positive itsinda iri negative ubwo urumva wahindura abantu akoresheje ibitekerezo niyo ntwaro ye akoresha ijambo kandi ijambo rirarema comments ziragira ziti barafinda ntagari pastor atari ko yabwiriza kurusha korode birumvikana niyo mpamvu nakubwiye uri inyangamugayo byose urabikora bigakunda yego abantu bakakubona uri umushoramari mwiza w'inyangamugayo utariganya amakonte y'abantu bakakubona uri umushoramari kabuhariwe mpuzamahanga wabanisha neza n'amahanga uyagemurira uhahaye ubuhahirane ubushuti n'ubutwererane byose wabikora urumva wava bahita bakubonamo ko uri umuntu ushobora kuba umuhuza wabashamiranye ku isi ukabahuza gutyo gutyo ariko utari inyangamugayo biriya byose ntibishoboka uba warabiri base ni nko guribata isabato kuba adventiste byagutwaye igihe kingana gite kugira ngo utubwiye Claude watubwiye ejo bundi kugira ngo umumenye biriya nta gihe biba byantwara ni ukuvuga nakubwiye umuntu nutavuga akaza gacutse ka twe tukavuga tukayamanyagura bakinumira turi nka batanu cyangwa icumi we tukarinda dutandukana atavuze nawe tuba dufiteho kimwe cya kabiri tuba tumaze kumuvumbura yadatsutse kanye ubuhanga abatsutse kanye ubuswa ubuswa bukubiyemo ubugome urumva ubugome ntibutana n'ubuswa ni impanga nta mugome utari umuswa kuko ibyo akora byose n'abanyabwenge b'abagome nyamara nyine buriya yitubwe ubwenge yitubuhanga bya byose ni ubuswa ni sumu ubwo se ufashe akarozi gake ukagashira mu ngunguru y'ibiryo bantu bari burye benshi n'ahandi mu isahani ukagashiramo kose uba wumva byose si sumu byose ni uburozi kabe gake mu ngunguru kabe uko kangana kose ku isahani byose ni uburozi kandi byose bihitana abantu abantu batandukanye no aho rero niho urebera ushyira muri kategori ukavuga ko ariya gake kagiye mu ngungu riri buribwe na benshi ako kari more dangerous than the one on the plate the food plate yakari ku isahani y'ibiryo noneho ugasanga aho ngaho umuntu niho umutandukanyiriza ukavuga uyu nubwo ari umugome ni umugome buke kuri rimwe uyu ni umugome kuri kabiri ubwo rimwe ni ikiburamwaka kabiri ni primaire gatatu ni secondaire turonkome kane ni senior six gatanu ni amashuri makuru gatandatu ni kaminuza ubwo rero niyo mpamvu uzasanga abantu benshi kaminuza bayiga nk'imyaka itandatu kugira ngo bakuremo ubwo burezi muri izo ntambwe zose nsobanuye bazasohoke uruganda rw'ishuri ishuri ubundi ni uruganda ni industry manufacturing intellectuals ni ukuvuga schools and whatever education in general ni industry manufacturing
intellectuals or erites ishuri n'uburezi byose n'uruganda rutsura incabwenge kabuhariwe mpuzamahanga mpuzamakuru none hari n'isi ubwayo ni kaminuza hari abo itegura batarabonye amahirwe yo kwicara ku ntebe y'ishuri imbere ya mwarimu abo nabo barahari hari igihe usanga harimo inyangamugayo ziruta nizagiye ku ntebe yo mu ishuri ya mwarimu imbere y'umwarimu abatarize barusha abize ubunyangamugayo cyangwa babarusha n'ubukire bakize kandi batunze abandi babeshaho benshi ariko ugasanga abize ntibashobora no gutunga n'abake ugasanga n'umukozi wo mu rugo ntiyemererwa kurya ku nyama ntiyemererwa kurya ku mafiriti ahubwo ngo we bamutekere ibijumba hariya kandi shaka abo bantu ari n'abaswa umwimye ku nyama niwe bazigutekera niwe uziteka ibiryo byiza guha niwe yagutekeye ashatse yagushyiriramo akantu akakwitana akwira ibijumba agasigara ibyo byose rero ni kwa kundi nakubwiye kwiga masters ariko utari inyangamugayo udafite na bwa bwenge bw'uwiteka ntacyo biba bimaze kugwiza ubwenge bwo kuri iyi si buzira ubwenge bw'uwiteka kuko kuri iyi si bafata impamvu ubwenge bwo kuri iyi si tubwite ubwenge bwo kuri iyi si bafata ubumenyi n'ubunararibonye bakuye ku bamenyi no ku nararibonye n'inararibonye kazi nabyo babiteranyiriza hamwe ku ngwasire imwe bakabyita ubwenge ninde mwahuye kugira icyo kwigiraho umwigiraho bikakugora ku isi hano ni imana gusa imana se mwarahuye mwahuriye barafi ubwo nari mu bihe bikomeye cyane ngo imana arayiboneye nahuye nayo n'amaso ubuse reka da ubwo se iyo uri mu ngorane zikaze cyane kaminuza uba uri mu nzozi cyangwa uba urimo neza mu ruganda ruri kugucura ahubwo wowe ucurangira abahetsi batari tayari no kukumva bariye karungu ugira ngo warabahekuye niki kintu ari gutinya cyane ku isi niki kintu utinya ikintu ntinya hano ku isi hano nta gihari ntinya imana gusa yo mu ijoro oya ntutinya urupfu urwo reka da izo nasimbutse urazizi nta rupfu yewe ntawe nakubwiye nzava hano kuri iyi si nisaziye nkotakota niyo gahunda yanjye imigabo n'imigambi bariya bose bagenda hariya bakavuga ibyo bashaka barivugira ntabwo bazi umusaza barafinda se cyo fred ni muntu ki naze hano ku isi kuri koroza kandi banyigireho ibyo mbabwiye babyubahirize uzajya ubisuzugura nta n'akazi nyamwanga kumva ntiyanze kubona nzabarinda kubona abona nyamara imvugo zawe zuzuyemo iterabwoba ntabwo ari iterabwoba ni ukuri nk'urugero imana irakubwira ntuzarye iriya mbuto n'uyirya no gupfa uzapfa ubwo se imana ibikuzaho iterabwoba ibikubwije ukuri njye mba mbabwije ukuri ni nkakubwira wowe barafi iryo ni iterabwoba nyamara ni ukuri ubuse imana ko ivuga ngo mwe mugende mubane neza munabanirane tubasingire ikanani ubukwe buhire bw'ikanani nka buriya bwa adamu na eva yego undi akahaguruka ngo mbahase divorce kandi ejo bundi aheruka kubasezeranya wumva koko abo nibo bari mu kuri oya abo nabo barakishe ariko iyo tubusuzuma iby'imana ni uko gahunda z'uwiteka iyo wazimize bumurungure ibyo ukora byose nta kibazo uba uri kumwe n'uwiteka niki se abantu bakwiye kugutinyaho ikintu bagomba kuntinyaho bakanantinya use no kuntinya atari ukuntinya ko hari ikibi nabatwara ahubwo bantinye ko ndi umunyakuri ndi inyangamugayo ndi umuntu utagorofanya kandi umuntu umuyobozi nyamuyobozi kuko utagutinya ntakubaha yego kandi ukubaha
abagutinya nta gutinya kubera uri umucyuye agutinya kubera mukorana neza mutahereza ku mugozi umwe mwuzuzanya mu byumva kimwe kandi biyuzuyemo bizingiye mu kuri bitari mi tekinika ni tekiniko urumva ko nta numwe ugorofanya bivuze ngo hari umuntu utinya rero ntinya nkande tanga urugero cyangwa ushatse kuvoma he iyo jambo rivomye ku isi nta muntu ubaha uravuze ngo umuntu kubaha abagutinya kuko mukorana neza wowe ku isi ya rurema ku isi nzima nta muri mwe wubaha hano mwisi ubaha kubera unyubashe usuzugura nkureka icyo uzagundagurana nacyo kirahari nk'urugero rw'umuntu wubaha ninde hano ku isi wabaha urugero hano ku isi uzwi wenyubaha uzabona nkubashe nawe byo kuvuga ukanaka ngo ndamwubaha asuzugura atanyubahanje ubwo se nge muho umutungo wanje we kandi we amba ibibi kuba muri iyi si nicyo bita quid pro quo quid pro quo babisobanura mpankuwe mpankuwe quid pro quo nimba ari mpanguhe ni ukuvuga yo nkwaye amata si ngombwa ngo wowe umpe amaraso nkwaye amata wowe umpaye amaraso ubwo se unyeretse kuri umucyuye byari byakubaho se ugaha umuntu amata akaguha amaraso ushobora no kumuha amata akaguha itabi wowe byakubayeho se ubwo se hano ku isi rero hari abantu bagira inganda zitandukanye hari abagira inganda z'agasuzuguro bakamanifacturinga agasuzuguro kenshi cyane ugasanga mu butunzi atunze yagwize agasuzuguro ugasanga hari n'umuntu wubatse uruganda rw'umutima mwiza ibintu akora byose ari by'ubunyangamugayo mbese nkanjye uya uracyari muto uracyari ku isi tutangira kureba icyo gipimo hari imyaka ugeze isaha ubu nka kuriya abana b'abantu bavuga ngo uriya ngo ni intwari uriya ni imanzi ibiriya byose bipimo babishyiraho bavuga bashaka kugorofanya umuntu ngo intwari ngo bazayimenya ari intwari ari uko yapfuye bikirazira intwari ishobora kuba ikihari igakora ibintu by'ubutwari icyo ni kimwe mpamvu se bavuga ko intwari ari yapfuye bateganya ko ejo n'ejo bundi yakora akadega ariko bamenye ko ashaka gukora akadega nk'uku nguku umucuza umugambi mubisha wo kujya kwicuriya muntu nge noneho nkakoresha ubuhanga bwanjye bw'iperereza nkabimenya iyo mbatesheje rero muri iyo sosiyete mwashaka kugandagura uriya muntu noneho mbere mwarambonaga ko ndi mwiza ariko nyuma nkabatesha cya gikorwa kigorofanya ubuzima bw'undi icyo gihe muraterana mukavuga uriya muntu ni ikigwari si intwari mwe rero mwangira intwari mutangira intwari imana yonyine niyo izi ubutwari bwanjye ubuse abantu nk'urugero no mu bibiliya haranditse ngo imirimo ya nyuma n'izagira ute izayerekeza iya mbere noneho wabona abantu bagiye kwitsa umuntu waragiye wirinda wamenye ngo uko uwo muntu agiye kurengana ukavuga nabaye intwari reka ndeke kwiteranya kandi bariya abantu nibo bashyira aba intwari mu bitabo bakazitondekanya reka ndeke kubasagarira batazareka kunshira ku rutonde rw'intwari wakwemera abantu bakarengana ngo ni uko uharanira kugushyira mu gitabo cy'intwari intwari z'intekinikano z'intekinikano atari intwari z'uwiteka hari intwari z'intekinikano ku isi zibaho se aha zitahaba gute bwo ushaka nzazikwereke nyuma y'igihe abantu batakiri kuri iyi si nkwereke uwo muntu baramuririmbaga bavuga ko ari intwari ariko ariho ubu ngubu ibikorwa bye ntureba ko abantu bari ku mateleviziyo ku maradiyo bari kumuvuga ibikorwa by'ibikorobero bibi byamuranze bavuga ibigwi imigabo n'imigambi ye yamuranze amateka ye mbese bari kuyava imuzi n'imuzingo mubwire igihe cye yari akiri into existence akibaho agenda hose agaragara bamubonaga nk'intwari ariko bamwitaga intwari kubera bamutinyaga atari cya cyubahiro kubera yari inyangamugayo ahubwo batinyaga ko yabagorofanya akabica noneho bakagenda bamwita intwari kugira ngo buke kabiri barafi arega abantu b'isi ntawabaneza si uko byaba byakuyeho ubutwari ahubwo ni uko batanezerwa nta neza rubanda ariko wemera ko intwari ishobora
kubuza inkunda mugayo gukora amanyanga yego ari umwe akabuza abantu miliyoni 20 kutagwa mu cyaha akababuza ko nti habura umuca mujisho wakabimenye Yesu se hari umuntu yishe hoye ariko wabonye ko bamubambye ariko nticyamubuzize no kukomeza kubaho ku isi no kwigwa nk'umuntu w'inyangamugayo ryahamye waje nta muntu yishe nta maraso y'umuntu yamenye ariko barihandagaje ubwinshi bw'abanyamanyanga ntibukore ukuri kumwe cyangwa busimbure ukuri kumwe iyo ni ukuvuga ubwinshi bw'aba osimanyanga ntibukuraho ukuri k'umuntu umwe nubundi akomeza yibyinira Toto Victory hano ku isi no mu ijuru we haranira ibyo yego abantu muri komate nagiye mbona babigarukaho ngo barafinze ari byanga arashaje barakurebye niba bajyaga bagira ngo ni muto cyane oya yari impamvu nijye wabikoze kugira ngo bashobore kumbona muri iyo view yabo ari igihe rimwe tuzakora ikiganiro bahite bavuga ngo Eva twamwibeshaga tugira ngo ni umusaza ahubwo tubonye ari inshushu ari umusaza umusaza mu bwenge ariko urebeye inyuma bazatangira kuvuga ni inshushu simbivuze kimwe one time in the history of mankind mu bitabo bya kiremwa muntu by'umwana wa muntu uzabiboneza comment sije cyane zaba ujya wiyuburura ukoze neza cyane y'ibintu byose ubishize mu maboko y'Uwiteka Imana iragusira muri saha ni saha abasigaye bagasigara batangara basigara basiganuza bivaza uko byakugendekeye bari bakuza ukundi ariko finali bakubonye ukundi n'ikindi gihe bakakuba bamenye ako bakamenyereye ejo bundi bakabona uvuye mundi ejo bundi bagasanga akavuga uyu muntu aricyo kibazo nyine wari umbajije ngo ndiyoborora Imana irakuyoborora abandi bagasigara batangara bakumirwa hanyuma muri komanteri ati barafinda rwose wamenye Claude ijana kurindi umuvuze iby'ukuri ndetse cyane atariko nawe kuyobora igihugu uzabivyemo ntagari ibyawe uwo muntu wagiye avuga nk'ako kantu nizere ko atari umugenga wa byose ko atari we ubigegena gahunda z'umuntu nuko nawe namujyagenera ibyo yavuze uko abibona nyine uko abibona nuko abibona nyine ariko nta bibona nka nyiri mushinga ngi wahagurutse ikindi cyakabiri hoya kamanze ndefanda ko kantu kuko hari n'undi ushaka ubafite ingenga gitekerezo iri munsi y'iyo cyangwa iri hejuru y'iyo ari njya kuzaba abantu igitugura kuko we nakubwiye ashaka kuba ni babandi bafite giga eshatu uyafite giga 12 na gatandatu uyafite giga 32 uyafite giga 64 ugasanga uyu ufite giga 16 ari kwigisha ufite giga 64 uba wumva uwo muntu atari ukwishimisha yaba ari mu kigo cy'ubukerarugendo rero aba ari kwishimisha niyo mpamvu tushyiraho freedom of speech akavuga ariko ibyo byose abavuze ahubwo byarutwa n'uko yafata nomero yanjye akampamagara agasaraba 257 384 6262 akanibariza akambaza ibibazo byose n'ibyo afite akabibaza yashaka kanabiri kodinga agafata filimu wenda mpamagaye kuri video koro cyangwa kuri radio koro byose tukavugana none ibyo byose afite ku mutima we no kubwenge bwe yatanze muri comment akabimbaza maso ku maso cyangwa ijwi ku ijwi gutya tugasangira n'ijambo gutyo byaruta ho byamufasha kurushaho kumenya uwo ndiwe don't judge the book by its cover ukajya urebere ku ruhu rw'igitabo ngo uvuge ngo igitabo buriya wakimenye ibikubiyemo utabisomye ngo uhere kuri page ya mbere ugere kuri page ya nyuma tujye tuvugana bampamagare kuri iyo nomero ntanze haruguru noneho igitabo bakimanuke bagisome neza babone
kutangira kuvuga basesengura uko twavuganye uko bambazize uko nisobanuye bitewe n'ingi ariko ntagendere ku kibazo wewe wambaze ukoresheze amaranga mutima n'ubumenyi bwawe nawe akoresha ye nawe ambaze noneho azabone kujyaginga ariko igihe cyose utaravugana n'umuntu gutya ntibibaho ni nka telefone udakompoze inomero y'umuntu yakwihamagara oya ntabwo bibaho wamenya se iyo nomero ni yuri ya ni yawe communication irimo aho hagati kuba utamenya ibyo bintu biri hagati ya telefone uri yatunze ni yuyu mutahamagaranye ni ukuvuga n'uwo muntu yatampamagaye ngo tuvugane ambaze ibyo yifuza ni ukuvuga nawe aba atari mu gikamyo neza barafinda ati ndagushimiye cyane kuko ibyo uvuga ni ukuri barafinda na mutabazi imana yarabarutse bigira abanyabwenge kandi nta bwenge nta n'ubwenge bafite uretse ubwo kubajyana kuri toilette ariko n'umuntu yarengereye nawe oya yarengereye oya ntabwo ari ukurenya rimeze nk'uriya nyine wa ruguru ni ukuvuga biterwa na giga kandi ikindi giga afite nizo zimwemera kuvuga gutyo iyo ufite giga ni ukuvuga niyo mpamvu njya mbabwira hari umuntu imana ireba ikavuga uyu muhaye giga nyinshi yazazikoresha guhitana abantu akabarimbura ahubwo ikahita igenda imugabanyiriza yamugabanyiriza yamukura kuri 16 ikabona n'umunani nazo ziri kumuvuna ikagabanya ikamushyira kuri 4 ikareba ko 4 yakwitwara neza akikontora nabyo yabona atimanejinze igahita imanura kuri 2 none akashiduka imukubise kuri 0 n'ibice 5 ubwo rero ni uko nguko biba byabagenze imana kuko umuntu nk'uwo hari icyo bita compare and contrast compare ubu comparing ugereranya ikintu n'ikindi ushaka kureba similarities yego isano bifitanye isano ryabyo no contrast ubushaka kureba differences itandukaniro ryabyo cyangwa ryabo yego none ugashira ku munzani muri uko gusanisha ukavuga icya mbere uriya avuga nka mutabazi ntavuga iby'Imana yego kandi akavuga nibyiki bya politique nibya politique kandi politique ako si kibazo ako si kibazo si kibazo nibatanze ibitekerezo n'abanye niyo mpamvu nakubwiye uwo muntu ntarengereye niyo mpamvu nagukomaga mu nko ntabwo buriya muntu yarengereye oya boye buretse nze mu gusesengurira ari yego twoya twubaka twe turabarimo ntabwo umuntu wabona nk'uburozi ukambwira ngo tomera vuba ahubwo ratanga tanguka ukamwaka uburozi akareka kwiyahura wabona agiye kwibanika kuri nkunda amahoro ugatanga ukamutsakira vuba ukamujyana mu rugo rwawe ukamuhumuriza ukamubaza ibibazo afite nkakuriya nakubwiye afate nomero yanjye ya telefone ambaze tuganire wowe mbere tutarahura ibyo bamvugagaho aho duhuriye usanga bifitanye isano cyo n'ikibazo nkubaze rwanyu tutarahura ariko ibyo bamvugagaho utaraza kuri tere mu birindiro by'abarundi ntibavugaga byinshi kuri social media bakavuga byinshi ku maradio wowe tumaze guhura wasanze ibyo bamvugaga ari byo subiza nta kibazo wasanze ari byo nasanze atari byo ariko n'ubu ngubu baracyabivuga ibyo numvaga mbere ntaraza n'ubu biracyavugwa ariko umuvuduko byari bifite hagati aho inyuma kidogo ntabwo ariwo bigifite buke nyine ni kwa kundi umuntu aba avuye guhinga agafata icyangwe n'isabune n'amazi akonga uburimiro bwose akagenda bwikubaho bukavaho yasukaho amazi agahita acya akanka ibyo buhoro buhoro bigenda bishyira warukinsobanurira rero wabuvuze ati mutabazi ni umunyapolitike akaba avuga kuri politike akavuga n'iby'Imana ariko politike si ukuvuga ko yayiregesitarinze nk'uko twe twayiregesitarinze sinzi no muri bibiliya nimba yaragiye mu ishuri rya bibiliya namwo arimwo yayize cyangwa ari kwa kundi kw'abasirikare biyaminiya gusa agafata bibiliya akajya kubwiriza ibyo byose biterwa n'ibyo ari byo yumvise wowe ukuntu abwiriza wabona atariza bibiliya wabona pyita nakubwiye
hari nabajya mu ishuri mwarimu yatangira kwinikiza isomo agahaguruka akajya kuri wese akagaruka mwarimu amaze kurenza cya kabiri cy'amasomo yajya gukora ikizamini kizamuha impamyabumenyi akagitsinda ntabwo bivuga ko amasomo yayamenye yagiye azabirira gutyo nyine amanuka atyo bitewe n'uko umwana yashaka kwigisha rejiyo mutabaza agasohoka birumvikana birashoboka cyane kuko ibyo nyerega njye ndi mwarimu abanyeshuri banyuze imbere banyica imbere ndabazi ibibaranga rwose akagenda akabikora kubera ku munsi wa mbere w'igihembwe igihembwe kikarinda kirangira arangwa no guhaguruka mu ishuri kenshi amasomo nta na rimwe mu buzima bwe mwarimu yari yinikiza isomo kugira ngo arisoze akicaye ku ntebe y'ishuri ahubwo igihe cyose tujuru akazajya ahora ahaguruka ahamagara na mugenzi we nk'uriya ngo basohokane agenda aruhana bagenzi babakura mu muramwa mu murongo mwiza nabo abayobye ntiyiyobeje wenyine ahubwo n'abandi agenda babana ikiyobyabwenge abayobye abayobye ababangamira ababata ahubwo kubabatura akababata muri urwo rwego rero benshi bisanga muri iyo kategori bafite impamyabumenyi nyinshi cyane ariko zidafitiwe ubushobozi kubera amasomo ntibayamize mu murongo mutabazi nawe ubona impamyabumenyi ayifite ariko adafite ubumenyi bw'ibyo bamuhuguriye katureke guca urubanza aracyari kare aracyafite byinshi agiye kuzavuga minsi iri imbere aho tuvugiye bimwe bahera aho kuri iyo fondasiyo basesengura basesenguze ku isi hanyuma muzatangira mubivuge neza nimba mumurebe icyo bita intelligence quotient ariko akora muri dimension ya kane uriya afite IQ irenze nyine ndacyakubwira wa mbere mu Rwanda niko avuga ndacyakubwira hari icyo twita international quotient knowledge abandi bayita intelligence quotient kuko ari IQ ariko iriya IQ ni ukuvuga ifite intelligence quotient ushobora kuba ufite iy'i Rwanda gusa cyangwa iy'akarere k'ibiyaga bigari cyangwa ya Afurika ariko utari ku rwego rw'isi ni ukuvuga standard z'umuntu nizo zimutera kwera imbuto yera ni ukuvuga njye nimba mvuze international quotient knowledge IQ iri international quotient knowledge knowledge yayindi ariyo wisdom itangwa n'uwiteka wakubitaho nanone na knowledge isanzwe tusarura ku isi mu bisi n'ibidukikije byose ubumenyi bw'isi n'ubushakashatsi n'ubunararibonye byose uzingiye hamwe ibyo bintu byose rero utabifitiye uburyo wabyegeranyijemo biri muri wowe n'ibipapuro niyo wagira ibimeze bite ngo ufite IQ yayindi intelligence quotient wa intelligence quotient ntabwo aza kuri international quotient knowledge standard ntabwo bibaho iyo abo bantu nabo babaho tuba tuzi bashobora kuvuga ngo uyu ni uwa mbere ngo abonye amanota mu karere ka Musanze wa mbere yahita amanuka kaminuza yagerayo agasanga baturutse mu ntara y'iburasirazuba y'amajyepfo yo mu murwa n'iburengerazuba akigana nabo agakomezanya nabo kaminuza ntazongere kuba uwa mbere ahubwo ababaga ba mbere abanyuma nk'iburasirazuba cyangwa iburengerazuba ugasanga muri kaminuza nibo babaye aba mbere kandi uriya yarabaga uwa mbere muri primaire na secondaire yari yaraciye ibintu ibyo se wabidefanda ute izo rero mpamyabumenyi izo mpapuro zisinyweho na ba diregiteri n'amarebu yarateyeho kashi ntabwo bisinyara ibintu byo kuri iyi si kandi nta nubwo bisinyara ibyo mu ijoro none se nawe bivuga ko ubwenge bwo mu ijoro ni ubwenge bwo kuri iyi si n'ubumenyi bwo
bwo mwijuru n'ubumenyi bwo kuri yisi n'ubunararibonye bwo mwijuru n'ubunararibonye bwo kuri yisi ubunyangamugayo bwo mwijuru n'ubunyangamugayo bwo kuri yisi n'ubukunda mugayo bw'ibyo byose butunzwe n'inkunda mugayo rero niyo bagira impamya bumenyi n'ubushobozi by'ikirenga ntabwo bikuraho kuri kumwe nawe urabihamya se k'Imana yabarutse oya sinaze guca imanza ariko umunsi wo gupfa kwabo nuzagira amahirwe ukabona umwe ari gupfa uzareba ari gusambagurika nubona umuntu asamba arasa imigeri gute ujye umenya ko ari kugigira n'ibibazo bikomeye cyane yanyuzemo mu byo yakoze cyane abo yagorofanyize bamwira urafujya hehe urapfa udusange aho turi watwishe utwohe hama aho ku isi ubone abisi bakubone buryaho bugu yigumyeho none ugasanga umuntu arasambagurika ariko iyo yagiye agerageza kuba inyangamugayo nubwo abisi batamwemera ngo babibone kubera bahumirije bakunda ibintu byo kuduruvaya by'ubukunda mugayo icyo gihe we ashobora no kwisinzira neza akagenda yemye niyo mpamvu mu gupfa na by'ubwabyo hano ku isi birimo itandukanyiriza yego hari n'uwo bakubita urusoro ntasambe hari n'uwo bakubita amasasu menshi asambagurika akarinda ari hejuru yatinze no kugwa ari kurwana n'ibyo yakoze agwa hasi n'ahasambagurika bamwongeramo n'ayanyuma asambagurika uwo muntu uhita uvuga ngo yari wadanze sha uwo ubona utazarwana n'ibyo wakoze icyanjye se ko bizwi n'Imana hamwe nanjye wabikoze ubwo undi sadipate uwa gatatu rwose abigiye magiye muri dosiye zanjye yaba agiye kwikorera akarisimbi babyihorere ngenzi ibyanjye ndabizi n'Imana tubiziranyeho ibyo byanjye cyarakemutse hababaje hari indi comment igira iti Pastor Claude rwose ntabwo mukunda atariko kuri iyi nshuro aravugisha ukuri pe burafinda nta buyobozi bwe ati cyakora yakina comment ariko ako kantu ngira narakakubujije ntukajye uteza umurindi abantu bagira nabi kuko ibyo nakubwiye ko igihe kimwe biba bigize icyaha hari nk'ubu ngubu turi ku rugamba rurengera abantu mu mirongo migari ya politiki ugasanga uwo muntu aragwingiza revolution impinduka n'impinduramatwara twahagurukiye guhindura abantu iyo tuvuga revolution ni total change duhera mu bwenge bw'abantu abafite mu virusi tubikuramo tubasettingamo new settings gahunda nziza zaba batura zabakura mu bibi zikabashira mu byiza bagaharanira ibyiza bakabinyangamugayo ntibabe inkundamugayo n'abari baratanie tukabagarura bagasobanukirwa ukuri kubesha no gutekinika kuvogera no kuzana ivogonyo ku bandi no kuhohota akarengane k'ibihekane gahekeranyije hejuru y'akandi kose tukagacaho iteka ubwo rero iyo umuntu azanye ibintu by'imikino mu bintu bikomeye aba akina mu bikomeye gukina mu bikomeye rero ubwabyo nk'abo ngabo baba bica umuti wabo bica n'umuti wabo bari kuzabana kera sinakubwiye arya iyo nkusabiye umugisha ntugufata nkurebye nkavuga wowe nkusabiye umugisha kandi Imana ivuga dusabire abantu b'inyangamugayo umugisha nkabona uranzwe akantu k'ubukunda mugayo nawe uguha umubyeyi yabyaye abana icumi akareba bose abana bakabanyuramo akavuga ubuse ko nzava kuri iyi si ninde nasigira ubutware na muri abo bana icumi bose niko abasigira ubutware kubera iki arabayungurura kubera kuri e mpaka kuri z akavugwa uyu mwana niwe uzashobora gufasha bene se bene data bene nyina uyu mwana niwe nyangamugayo uyu mwana ntabwo azariganya bagenzi be uyu mwana azabanisha neza umuryango awukomeze gusumbya aho tuwusize uyu mwana muhaye umugisha wuzuye kandi wuzuza ubuziranenge azabeho arambe arambane na bene
nyina bose bityo rero ubwo urumva umubyeyi gufata uwo mwanzuro aba yarayunguruye no kuvuga babandi cyenda basigaye aba banga se aya eh ubwo rero nabo ngabatera comments zagutse ntituba tubanga ahubwo tureba gigabytes bafite gigazaba ahubwo tukababwira bajye badukurikira cyane baduhamagaye no kuri ya nomero tuba stimulating tubagangahurire gigazabo ashaka kuba afite 0 nibice 5 tumuzamure azamuke kuri gigabyiri tugende tumuzamura azagere ku nyinshi zistreamishije ziyokana zireba kuri zidatekinika ati barafinda rwose ntago nize na primaire sinayirangije atari ko kuvuga ko Claude yaba ari intasite naye bakoresheje giganyeya kuko nange utarize sinaha Claude akaze ku butasi ukoze neza cyane umuntu ni mugari ni mugari no kuvuga mu butasi bakoresha bize n'abatarize njiji n'abanyabwenge kuko haraho bisaba gutuma umuntu akora nka robo atabanze gutekereza icyo agiye gukora bakamwe ajya kwica baraka akakwica nta santima nani ubwo mwatonganye nani icyo wamutwaye nani ubwo muturanye ngo wamurengere ku isambu abo rero babwenge buke barahari babwenge buke barahari turabatunze noneho hakaba n'abandi bize bafite ubumenyi ariko batagira ubwenge bw'Imana bwo gushishoza bafite bwa bwenge nakubwiye bw'abana b'abantu bw'ubucurano butewe nibyo ibyari bibakikize byabigishe noneho bakabyita ubwenge kandi atari ubwenge ahubwo ari mukusanyo wa bya bindi byose yagiye anyuramo yakoze yabanyemo byose yungutse kuri iyi si akabyita ubwenge kandi biriya ni ubumenyi habaho ubumenyi bwiza n'ubumenyi bubi hakabaho ubwenge bwiza n'ubwenge bubi ubwenge bwiza buturuka ku Mana ubwenge butokoye buturuka ku bana babanye none habaho ikoranabuhanga rihambaye n'ikoranabuhanga ritsiriritse irihambaye rituruka kuwiteka n'itsiriritse rituruka ku bana babanye bityo rero yabonye akoze nk'indege akaboniragurutse abagira ngo nubwe kandi n'Imana yabishoboresheje ikagira ikashaka kugira ngo itange ikigwa inabafatana ibimenyetso ngo yabasize muri Edeni Adamu na Eve batazi gusoma no kwandika ariko bateye intambwe y'abagabo ibaganisha mu gusoma no kwandika byari byiza n'intambwe bateye bavumbura alfabe bamenya kuziterateranya ingombajwi n'inyajwi bafata ingombajwi bateranya inyajwi havukamo ijambo ayo majambo agenda bayaterateranya havamo interuro izo interuro zibyara ibitekerezo byuzuye byuzuze ubuziranenge bityo rero umuntu nk'uwo yo amaze kubireba gutyo nkakuri yatwo twavuze kuri Claude nawe nk'uko abivuze ntabwo ari ukuvuga ko we nubwo yaba atarize yatanga igitekerezo uko abibona ariko nakubwiye wa musesenguzi ufite ubwenge giga ziri hejuru kandi afite na bwa bwenge bw'Uwiteka awe amenye igikwiye yego n'Imana ikamenye igikwiye uriya kutanga ibitekerezo bye rero nakubwiye ko twibohoye nitwa Fred naribohoye bityo rero nimba naribohoye abantu ndi umudendezo ntanga umudendezo abantu bagatanga ibitekerezo byabo ahubwo njye nkababwira bahamagare ya numero natanze haruguru hariya barushe kumbaza byinshi mbasobanurire kuri iyo ngingo wenda ashaka kuyumva amahushuka bitewe na za gigaze na kugezi bakunda kubahemukira afite giga wenda 0 nibitse 5 ariko aka akumva ikintu cya giga 64 yagikura ntacyumve neza kandi akiyumvisha ko yacyumvisha kandi ataragize ubushobozi bwo kucyumva mu buryo bwimbitse bwacyo bw'umwimerere kubera giga nkeya afite 0 nibice 5 ntabwo bishobora kumakinga na giga 64 birumvikana urutsaba ikindi ati barafinda muzihangane mu mutubarize aba hate akora iki atunzwe n'iki nkuko twe twabivuze abari mpuzamahanga twe turasavinga twakoze du savinga niyo mpamvu dusakangurira abantu bose gukora bazigama bajye bakora n'ukorera miliyoni
uje ukoresha ibihumbi ijana ubifate neza bidapfa gashira bitangirika none ibihumbi 900 ubizigame kandi ubizigame mu byunguka ntubizigame hahandi bagenda bagabanya bigenda biva ku gasozi ndatwa bimanuka mu cyobo njya kuzima ibyo byose rero bamenye gusevinga kuzigama ni ibintu byiza cyane bashobore gukora ibintu bikwiye bidakwiye babyihorere noneho kandi kindi bamenye no gufashanya umwafasha mugenzi we nimba umuntu ubona nta buryo afite kandi wabimubonyeho muhe ubwo buryo wijya kumukritisizinga nimba ubonye ko abura iyo modoka wimugaya ko adafite imodoka yimuhe nimba ufite uburyo yimuhe uneza ko atayifite kandi wowe ubifite ubushobozi wayimuhaye nimba uvuze ko atagira indege kandi wowe ubifite ubushobozi iyo ndege yimuhe gutyo nimba ari uburyo ubu n'ubu n'ubu umunenze umugaye ku kintu iki n'iki mufashe uhite umuruta umuteze intambwe y'abagabo atere nk'iyawe ubimugezeho gutyo cyangwa umukorere ubuvugizi yazabwe n'ikibazo gikemuka ariko binyuze mu nzira zawe ubwo wazaba ukoze umuti aho guteza ikibazo kigasigaye kinaganaho intana cyo akemuye cyangwa adatanze umurongo ngo icyo kikemuke gutya ubwo nanone nta muti abakozi abagorofanyije abantu twe rero nk'abaruda tutanga umuzi n'umuhamuro tutanga umuti wa buri kintu cyose kandi tugakumira tugira ingamba zikumira tukagira n'umuti niyo mukabyita gukora umuti bafite kuki abantu batagifashanya muri ino minsi impamvu batagifasha kuko baze gusanga ufashije agenda akagenda avuga ko baraka yamfashije yabonye nari nkeneye ubufasha bwe baraka yabimenye ntabwo ayongera gufasha uwa kabiri n'uwa gatatu kandi abakeneye ubufasha ni benshi ni ukuvuga abo bacantege abo ngabo nibo bafite bateza ikibazo haba ku mana no kubafashwa no kubafasha urumva abo bantu bagira imitima mibi ya mukushi nibo bibombe kabutindi nibo birunga kabutindi nizo mbogamizi zitambitse mu nzira z'abajya gufasha yego ikindi ati aho barafinda ntiyaba ari umuhanuzi akavuga ko korode uretse no kuba ari ibyo ko yabasigaje igihe gito ku isi aho ntiwasanga barafinda ari umuhanuzi tukabona korode ko karapfuye gupfa ni ibisanzwe ibyo byo no kuramba ni ibisanzwe ariko mu Rwanda kuramba ntabwo bisanzwe ahubwo gupfa nibyo bisanzwe ariko mu bindi bihugu kuramba ni ibisanzwe gupfa ntibisanzwe ku buryo ushaka kujya nko muri Tanzania mu ntara runaka ukababaza mu cyaro cyanyu hano umuntu uheruka gupfa aheruka gupfa nka ryari bakubwira ko hashize nk'imyaka 10 nta muntu wari wapfa hari ibyaro wageraho ugasanga byose byagenze bite nyine ni password y'Imana noneho hakaba n'ibindi bice buri munsi bashingura ukagenda no mu nzira ugasanga bajyanye umuntu mu irimbi cyangwa ugasanga bavuye gushingura cyangwa wanyura ugasanga bari gushingura buri munsi ukajya wumva amatangazo y'abapfuye kandi ikindi gihe ukamara igihe ayo matangazo no guhura n'abajya gushingura n'abava gushingura ibyo bitakora bityo rero ni gahunda z'Imana ku buri muntu agira igeno rye mu bitabo by'amateka Imana yamwandikiye abaha amateka meza n'amateka mabi ubwo rero muri ayo mateka meza hari amateka y'ibyo ukora n'amateka y'ibyo ukora bibi hari n'amateka y'ibyo udakora ariko byose bikakuranga bikukorerwaho n'abandi bantu bigukikize muri make yego hari biba bikubyarira amateka meza n'ibikubyarira amateka mabi bikakwanduza bikayagusiga kandi utabigizemo uruhare ibyo nabyo bibaho ati numvise bavuga ko ziriya rinete za barafinda yashobora kuba yarazicishijemo harimo umuti nibyo ubwo se kamera yawe nayo wayiceshereze umuti niyo mpamvu imbona cyane
nabo bakatubona cyane bakankurica kandi we ntibakubona nje bakambona ubwo ari mu muti simbizi kiwe batakubona nje bakambona n'ukuvuga nje mfite umuti we ntufite umuti yego yego bo tutari kubabona bo bavuga ibyo muri kamera ubwo se bo bafite umuti ku buryo bakwepye kamera bara barayijije sabo ntibagaragaraho n'ukuvuga ikintu cyacu buri kintu cyose kigira umubare w'ibanga kubaho kwe afite kwabaho nanjye kubaho kwanjye n'imikorere yanjye n'imirimo nkora nibyo nahagurukiye mfite umubare w'ibanga rya politike yanjye nawe rero afite password y'ibyo akora ashaka kuba yarakibaza ari umucuruzi cyangwa ari umuntu w'umushomeri cyangwa ari umuntu kazi wibereye aho cyangwa ari umwe FPL cyangwa atari umwe FPL cyangwa ari umuturage wifashe atagira habugamiye yego ni muri urwo rwego rero abantu bose rero buri muntu n'uburenganzira ngo kubaza gutanga ikitekerezo kuko turababwira ababaza babaze abatanga ibitekerezo babitange abatanga ibyifuzo abatanga ibisubizo ibisubizo by'ibibazo bose bakora umuti tuhurize mu hagati no hagati nitwabivuze abatera comments za likes birinde dislikes batere na za subscribes babe ba subscribers hanyuma ibiganiro shizeho by'ubwenge n'ubumenyi n'ubunararibonye bajya babibona bajye babibonera ku gihe bibagereho ubwo ubu bakoreye umuti nawe ubwo si uwo muti ni mubi nagari mubi ubwo se bavuga ko agiye kuzana umuti mubi wahashe umuti mwiza bityo rero uwo muti upfa kuba nta kavuza ntacyo wishe nta n'umuntu wundi ugorofanya nta kibazo akaba kihorere n'agakoresho kanjye karahagije ariko ngo kanjyanye menshi rega kako wakubuze nkangaye barafi aho ni menshi cyane karime bibanza byinshi n'amazi menshi n'amamodoka menshi mikrofone yagucitse aho ngaho ngo harimo ibibanza byinshi harimo ibibanza byinshi icyo washoye mu marinete oya icyo umuntu akunda nicyashoramo kimufitiye umumaro nicyashoramo wabona inzu gufitiye umumaro utazarara mu kigunda urayigura nyine cyangwa ukayubaka kamera izagufatira amakuru yo hirya no hino no kubika amateka nayo urayigura Rafi yego amahoro amahoro y'Imana kuri mwese abari badukurikiye mu majyaruguru iburera ku bwo mwihariko ni Musanze Rulindo hose na Gakenke amajyepfo iburasirazuba n'iburengerazuba no mu murwa mukuru w'u Rwanda Kigali akareka ibiyaga bigari mukomere Afrika murambe turambane isi yose amahoro masa mukomere kandi mukomerezaho kubunyanga mugayo nimuzabinkunda mugayo murakoze cyane mwese